kubyerekeye rero iyi ngingo ikomeye cyane yerekeranye na jenoside yakorewe abahutu njyewe nifuje kugira ngo nyivugeho nkoresheje ibisa n'utubazo tubaza abantu bagenda bibaza hirya no hino baba basanzwe bamenyereye ibintu byo gusesengura ibiba ku isi cyangwa se n'umuntu ku giti cye usanzwe urubyiruko se mbese buri wese akashaka kwibaza nk'icyo kibazo nahera nko ku kibazo kivuga kiti ese koko jenoside yakorewe abahutu niyo koko ni jenoside yujuje ibyangombwa kugira ngo yitwe jenoside ubundi abahanga banyuranye ndetse n'abasesenguzi basobanuye neza ijambo jenoside icyo rivuga ntabwo ari ngombwa kugira ngo nkomeze mbigarukeho cyane ariko muri makeya baragize bati ni ubwicanyi buba bwakozwe ku bantu aba n'aba kubera yenda ubwoko bwabo cyangwa se imyemerere yabo cyangwa ikindi kintu bahuriyeho bugakorwa hagamijwe kugira ngo batsembwe burundu cyangwa se igice cyabo kimwe gitsembwe akenshi kandi ubwo bwicanyi bukaba bufite abantu babuteguye n'ababukoranye iyo rero turebye ku byerekeranye natwe abanyarwanda ntawashidikanya rwose yuko uburyo tugiye kureba mu kanya bugaragaza neza yuko koko ubwicanyi bwabaye ku bahutu ari jenoside munsi wageze tuje kwibuka abacu bishwe rubi bazira karengane ntituzabibagirwa dushinge cyane rabibi niyo yazanye umucyo twibuka dushize amanga wa munsi wageze tuje kwibuka abacu bishwe rubi bazira karengane ntituzabibagirwa dushimye cyane rabibi niyo yazanye umucyo twibuka dushize amanga kwibuka sinzika oya sinzigo ntitureka kurira kuko bitahagaze jenoside ku bahutu ntihagarikwe duhabwe ubutabera buduha ubwiyunge nyabwo kwibuka sinzika oya sinzigo ntitureka kurira kuko bitahagaze Nshuti bavandimwe ba radio RBB radio televiziyo y'umuryango w'abubatsi bitemere kuza abanyarwanda ariyo Rwanda Bridge Builders RBB mu magambo make uyu munsi mbafitiye umutumirwa inshuti yacu John Matabara akaba ari umukuru w'umuryango witwa Unity Council akaba yatwemereye kuza kuganiriza abanyarwanda n'abanyamuryango bacu kuganiriza abakunda shene yacu nyine ya televiziyo RBB kubumvisha uko impamvu kwibuka inzirakarengane z'abahutu
zakorewe jenoside na FPR inkotanyi kuva muri 90 kugeza uyu munsi haba mu Rwanda haba muri Congo kubasobanurira impamvu abona ari ikintu cy'ingenzi cyane cyane ku rubyiruko cyane cyane ku banyarwanda b'impunzi badaherutse mu Rwanda cyangwa se n'abaherutseyo kwibuka bifite kamaro ki bari mu John Matabaro ndakuramukije urahura amahoro muraho muraho namwe ambassador ari ndabashoboje cyane urakoze cyane ubwo rero mvuze mu magambo make cyo bita isanganyamatsiko twakise neza neza kwemeza no kwibuka jenoside n'ibindi byaha mponyabwoko FPR yakoreye abahutu mu Rwanda no muri RD Congo ariyo Zaire ya kera n'intambwe y'ingenzi mu nzira y'ubumwe amahoro n'ubwigenge hagati y'abanyarwanda no ku bihugu by'abaturanyi kuko nkuko abanyabwenge babivuga ntawe ushobora kubohorwa n'abandi uretse we ubwe ku banyarwanda rero ni ukuvuga ko ntawe uzatubohora uretse twebwe ubwacu iyo niyo nsanganyamatsiko twemeje kuganiraho uyu munsi twemeje kandi ko wowe nk'umuntu ubimenyereye nk'umuntu wabiteguye neza uri butuganirize nyuma yaho mbese ukavuga uko ubibona nk'aho uri gutanga conference kuko ni ikiganiro gikomeye cyane kandi gifite akamaro nyuma yaho tukabona kuganira nkabona kukubaza ibibazo cyangwa se tukaganira twembi ntabwo ndi umunyamakuru kandi kisike cyatuzinduye ni ukugira ngo muri iki gihe cy'ukwezi kw'icyunamo nk'uko mubizi umuryango wa RBB washyizeho nyine ukwezi ngaruka mwaka ariko ukwezi k'ukwakira kwa buri mwaka hashize imyaka ibiri ubu ni ubwa kabiri tugiye kubikora turi kubikora nako muri uku kwezi k'ukwakira kugira ngo twibuke izo nzirakarengane z'abahutu zakorewe jenoside yakozwe na FPR inkotanyi ijambo ni iryawe rero muvandimwe John Matabaro ya murakoze cyane mbere na mbere nongeye gusuhuza abakunzi ba radio televiziyo RBB n'abandi bose bashobora kuzakurikira iki kiganiro mbamenyesha yuko jyewe ubwanjye nishimiye kuza mu kiganiro nk'iki ngiki cyane cyane yuko turi mu gihe cyacyo turi mu gihe nyine cyo kwibuka jenoside yakorewe abahutu nk'uko bwana ambasaderi amaze kubivuga ubu rero nkaba nizera neza yuko rwose iki kiganiro cyacu kiza kuba cyiza kandi kiza kuba ingirakamaro ku bacyumva uyu munsi ku bazacyumva ikindi gihe ndetse na kera insanganyamatsiko y'uyu munsi nk'uko mumaze kuyikomozaho ntabwo yoroshye kuko ikubiyemo ingingo zikomeye cyane zagombye kwitabwaho na buri munyarwanda wese ndetse n'umunyamahanga waba wifuza yuko ibintu bigenda neza ku isi waba wifuriza ineza abatuye isi ubwo rero ndagerageza uko nshoboye kugira ngo nkamozeho ni ndende ntabwo nakwihadagaza ngo mvuge ngo nayivugaho yose ku buryo burambuye none aha ngaha ariko nta kibazo turacyari kumwe ikidashobora guhita none aha ngaha cyazahita n'ubutaha ku byerekeye rero iyi ngingo ikomeye cyane yerekeranye na jenoside yakorewe abahutu njyewe nifuje kugira ngo nyivugeho nkoresheje ibisa n'utubazo tubaza abantu bagenda bibaza hirya no hino baba basanzwe bamenyereye ibintu byo gusesengura ibiba ku isi cyangwa se n'umuntu ku giti cye usanzwe urubyiruko se mbese buri wese akashaka yakwibaza nk'icyo kibazo nahera nko ku kibazo kivuga kiti ese koko jenoside yakorewe abahutu niyo koko ni jenoside yujuje ibyangombwa kugira ngo yitwe jenoside
ubundi abahanga banyuranye ndetse n'abasesenguzi basobanuye neza ijambo jenoside icyo rivuga. Ntabwo ari ngombwa kugira ngo nkomeze mbigarukeho cyane, ariko muri makeya baragize bati ni ubwicanyi buba bwakozwe ku bantu aba n'aba kubera yenda ubwoko bwabo cyangwa se imyemerere yabo cyangwa ikindi kintu bahuriyeho, bugakorwa hagamijwe kugira ngo batsembwe burundu cyangwa se igice cyabo kimwe gitsembwe. Akenshi kandi ubwo bwicanyi bukaba bufite abantu babuteguye n'ababukoranye. Iyo rero turebye ku byerekeranye natwe Abanyarwanda, ntawashidikanya rwose yuko uburyo tugiye kureba mu kanya bugaragaza neza yuko koko ubwicanyi bwabaye ku Bahutu ari jenoside. Ubundi tubisubiye inyuma gatoya no mu mateka yacu y'igihugu cyacu cy'u Rwanda, hagiye habamo ubwicanyi. Navuga nk'ubwicanyi bwakozwe n'Abanyiginya bamaze gushinga ingoma yabo mu mwaka w'igihumbi na magana atatu. Icyo gihe batangiye kwirara mu Bahutu, mu bihugu by'Abahutu byari biri ahitwa u Rwanda ubu ngubu. Batsemba abami babo ndetse n'abaturage babo, birumvikana, kugeza n'ubwo rwose igihugu bagisibanganya barakakigarurira, byose bakabyomeka kuri Rwanda rwa Gasabo. Uwakora nk'ubushakashatsi cyangwa se tuvuge ko ibyabaye icyo gihe iyaba byari biri muri iyi minsi turimo muri iki gihe, nabyo byashoboraga kwitwa jenoside, kubera neza yuko nta mpuhwe, nta kuvangura abami b'ibihugu byari biri mu Rwanda rw'ubu ngubu barishwe, bagirwa abasigaye bagirwa ingaruzwa muri habaye n'ubundi bwicanyi mu gihugu, ariko bwo wareba ugasanga ni ubwicanyi bugamije ubutegetsi. Twavuga nk'intambara yo ku Rucunshu yahuzaga Abega n'Abanyiginya, twavuga nko muri 59 ndetse na nyuma yaho muri za 60 mu bitero by'Inyenzi, twavuga nko muri 73. Ariko noneho ikidasanzwe cyabaye kuva mu mwaka w'igihumbi magana cyenda 90 ubwo FPR Inkotanyi yateraga u Rwanda. Icyo gihe yasanze mu gihugu cyacu cy'u Rwanda hari amoko atatu: Abahutu, Abatutsi n'Abatwa, kandi bari babanye neza, bashyingirana, batabarana, bafatanya mu mirimo yose. Ariko imaze kwinjira yatumye ubwo bumwe buhungabana, ndetse itangira ibikorwa bigaragara neza ko bijya mu nzira ya jenoside. Ibyo bigaragarira mu duce twa Ruhengeri na Byumba, aho yari yarafashe kubera ko yabonye umwanya uhagije wo kumenya neza abaturage bahari, bityo itangira kubica ibizi neza yuko ari Abahutu, kuko ntabo Inkotanyi zigeze zicira Ibyumba na Ruhengeri zizi neza ko ari Abatutsi. Ubwo ndavuga aho zizabaga zafashe, ntabwo ndi kuvuga mu gihe cy'intambara cy'imirwano, imirwano rero iyije itoranya, ariko aho yabaga yafashe ifite maboko yayo. Abaturage bahiciwe bari Abahutu. Kubera izihe mpamvu izo kugeza ubu ngubu ntabwo irazisobanura, kuko Abahutu ntabwo bari abasirikare. Urundi rugero twatanga ni urwa Kibeho. I Kibeho hari hari impunzi z'abagore n'abana n'abasaza n'abakecuru bahungaga ibibazo by'intambara byari mu gihugu icyo gihe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda 95. Birumvikana kubera intege nkeya
babuze uko basohoka mu gihugu nk'abandi bafite intege, cyane cyane ko agace bari banarimo byatewe n'ishyamba rya Nyungwe ryari rigakikije, bityo inzira yo gusohoka mu gihugu nayo ikaba itari hari hagije. Nuko rero bahungiza ikibeho ndetse n'umuryango w'abibumbye ukoresheje ingabo zawo za minuwari uza kubarinda, bo bumva batekanye. Ariko bagize gutya, umunsi umwe bumva amasasu, bose bararaswa baratsembwa. Umuntu wese arabibona yuko FPR Inkotanyi irasa Kibeho yari ibizi neza yuko ari Abahutu gusa igiye kuharasa. Yari ibizi neza ko nta Mututsi uhari, ibyo ngibyo nta muntu n'umwe utabyumva. Ndetse twagera no ku gihe cyo mu buvumo bwa Kanama, naho nuko byari bizwi neza ko ari Abahutu bahari. Nta Mututsi wari urimo, nta Mutwari urimo, nta munyamahanga wari urimo. Birakomeza bigera ku mpunzi zo muri Congo, zari ziri muri Congo mu makambi anyuranye hirya no hino. Ayo makambi araraswa, ndetse n'impunzi zishoboye kugenda zihunga zigenda ziraswa umugenda mu mashyamba yose ya Congo, ndetse kurinda kugera mu birometero bigeze ku 200 za Mbandaka, ubwo waciye za Tingitingi na za Walikale. Aho hose byari bizwi neza yuko ari Abahutu, nta mpunzi yindi yari ihari, ni iz'Abahutu gusa. Agahomamunwa twakavuga ku Bahutu b'Abakongomani b'Abanyakongo. Hari Abahutu b'Abanyakongo bari bahamaze imyaka n'imyaka, ariko FPR Inkotanyi ihageze abo Bahutu nabo barishwe, yicwa ntaho bahuriye n'ibyabaye mu Rwanda, yicwa ntacyo batwaye Inkotanyi. Ubwo rero bicwa gusa kubera ko ari Abahutu, ibyo ni ibyigaragaza, kuko nta yindi mpamvu n'imwe yashobokaga. Ikindi umuntu atanirengagiza nacyo ni uko iyo urebye aho hose, ukareba aho ngaho za Kibeho, ukareba muri stade y'Ibyumba, ukareba aho mu buvumo, ndetse no muri izo nkambi z'impunzi muri Congo, ndetse no mu gihugu hagati, FPR Inkotanyi imaze gufata ubutegetsi, ukuntu ihamagaraga abaturage ikaba ngo baje mu nama ikabarundira hamwe, aho hose abo bantu babaga barundiye hamwe bakicwa barundiye hamwe. Icyo kintu rero nacyo cyo gufata abantu ukabashyira ahantu hamwe hanyuma bakicwa, uko aho hose navuze bagiye bicwa kandi bari hamwe, nacyo ni indi ngingo igaragaza neza yuko ari jenoside uri kubakorera. Nk'iyi ngingo nayifashe mpereye ku yaba Abayahudi muri Holocaust, bivuga yuko babanzaga kubarunda ahantu hamwe, noneho niho babiciye mu gihe cya Hitler. Ibi rero no mu Rwanda byarabaye, no ku Bahutu byarabaye, ku buryo rwose nta muntu numva washidikanya yuko ubwicanyi bwabaye ku Bahutu kuva muri 1990 ndetse kugeza n'ubu ngubu, yuko ubwo bwicanyi buri mu rwego rwa jenoside. Akandi kabazo rero umuntu yakwibaza ni ukubaza, ese ibyo bintu byabaye tugomba kubitangaza, tukabwira abantu hirya no hino, ndetse natwe ubwacu abatabyumva neza bakabimenya neza, urubyiruko rukamenya ibintu byabaye, ni ngombwa kubitangaza. Ubundi iyo habaye ikibazo cyangwa se ibyaha, haba hari abantu babiri, haba hari uwakoze icyaha cyangwa abakoze icyaha, hakaba n'abakorewe icyaha. Nta kuntu ushobora gutekereza yuko umuntu wakoze icyaha ari we uzaba uwa mbere
wo kujya kwirega ngo yakoze icyaha agenda abisobanura ahantu hose abyivuga. Ibyo ntibishoboka. Umuntu rero ufite inshingano za mbere, umuntu bireba bwa mbere ni uwakorewe icyaha cyangwa se uwabaye uwabyiboneye n'amaso ye, ubwo ngubwo akaba yatanga ubuhamya. Aba bantu ntibashobora kuba koko basobanurira abandi uko byagenze neza, kandi niko bimeze, ntabwo umunyabyaha ari ushobora kwireka. Ubwo rero birumvikana yuko ni twebwe dufite izo nshingano, twebwe twabyiboneye n'amaso yacu, twebwe twanyuze kuri ibyo tukabibona, n'ubu ngubu tukaba tukibibona. Kubitangaza rero ni inshingano zacu. Tugomba kwirinda uyu mugani bakunze kujya bavuga ngo kuraga abana urubanza rwakunaniye. Ntabwo tugomba kugera kuri icyo gihe cyo kuraga abana bacu ibintu twashobora kuba twarakoze, bikava mu nzira bikarangira noneho nabo bagatangira ubundi buzima bushya. Ntabwo rero byumvikana, nta nubwo nasobanutse ukuntu twareka ikintu kizwi cyabaye, ibyaha byakozwe tubireba, ubwo se tuba tuvuga yuko ninde wundi uzabisobanura, ninde wundi uzabikurikirana uretse twebwe tubifitiye gihamya. Hari n'abavuga ngo Mpatsibihugu ngo afite amakuru ahagije, ngo arabizi byose, ngo ndetse afite n'ubushobozi bwo kugira ngo yabone igisubizo cyacu. Ibyo rwose nibyo, Mpatsibihugu arabizi byose uko byagenze, ndetse abishatse byabona igisubizo nyine vuba na vuba. Ariko hari akantu tujye twiyibagiza yuko bamwe muri ba Mpatsibihugu nabo ari abafatanyabyaha, bityo umufatanyacyaha n'umunyacyaha baba basa nk'aho ari bamwe. Ntabwo rero wazategereza kuzarenganurwa n'umufatanyacyaha. Cyakora rero hano hari agahengekerezo. Hari agahengekerezo yuko umuntu ashobora kwegera umufatanyacyaha akamubwira ati itandukanye n'umunyacyaha, warayibonye, urabizi neza, itandukanye nawe, hanyuma ubone uko udufasha kugira ngo akurikiranwe wende mu guhana. Ashobora kukwemerera akagufasha nk'umutangabuhamya kuko babizi. Icyo rero nacyo dushobora kukikurikira neza tukakireba, abafatanyabyaha tukareba ukuntu twabagarura mu rwego rw'abashinjacyaha. Naho ubundi nidutegereza gusa ngo Mpatsibihugu arafite ikintu azabitumariramo, tuzaba hari turi kwibeshya, kuko birazwi neza yuko nka bimwe muri biriya bikorwa tuvuge nka Kibeho, hari abasirikare ba ONI MINUAR yabibonaga byose, ariko se yakoze iki kugeza uyu munsi? Nkaho muri Congo ahari hakozwe raporo ya ONI, raporo mapping, ariko kugeza ubu nta kintu iratanga. Ubwo rero ntabwo aribo ba mbere tugomba gukomeza gutekereza, naho tugomba gutegerereza, kubera yuko nyine nk'uko nabivuze haracyarimo icyo kibazo cy'uko harimwo nabo abafatanyacyaha. Ikindi twavuga kuri ubu buryo bwo gutangaza ibyabaye, nta kosa na rimwe rihari ryo gutangaza umunyacyaha. Umunyacyaha ntabwo ugomba kumuhishira. Nta muntu ugomba kugira ubwoba, nta muntu ugomba kugira ipfunwe cyangwa se kumva bimuteye isoni kuba atangaje umunyabyaha akamushyira ku mugaragaro. Nta munyabyaha ugomba guhishirwa uwo ari we wese. Iyo utangiye guhishira umunyabyaha umufashije muri icyo cyaha yakoze. Iki gikorwa kandi nacyo cyo kutangaza kirafasha kugira ngo abanyabyaha badakomeza gutekereza yuko ibyo bakoze ari byo. Harimo abakora abicara hariya barakoze ibyaha, ariko kuko babona nta kintu bakurikiranyweho, babona ntawo bavuga,
bakumva yuko ibyo bakoze ari byo rwose, ku buryo bumva banabisubira banabikomeza, ahubwo bakabitunganya neza kugira ngo babikore neza kurusha mbere, ubwo bakiyitabere. Ntabwo rero tugomba kureka yuko abanyabyaha biyitabere, bivuga ibigwi yuko ibyo bakoze bikwiye. Hari umugani wa Kinyarwanda ukunze kuvuga ngo nta uyoberwa umwibye, ahubwo ayoberwa hamuhishe. Twebwe rero uyu mugani muri rusange urebye ushobora kuba wahindukaho gatoya. Ari abatwibye cyangwa se bakitwiba turabazi, ndetse n'aho baduhisha turahazi. Niyo mpamvu rero nta mpamvu yo guhishira abo bagizi ba nabi. Tugomba rero gukoresha uburyo dufite bwose, imbaraga dufite zose, tukamenyesha abashaka kubyumva n'abatabishaka yuko hari ibyaha byakozwe mu Rwanda kandi bigakorwa na FPR Inkotanyi, ikabikorera ubwoko bw'Abahutu, kandi ibyo byaha bikaba biri mu rwego rwa jenoside. Bityo ibigendana na jenoside byose nabo bikabagiraho ingaruka. Akandi kabazo umuntu yakwibaza nabo kugira ngo twumve neza uburemere bw'iki kibazo, ni ukwibaza ese twakora iki ko tumaze kubona yuko rwose ubwicanyi bwabaye ku Bahutu ari jenoside, tukaba tubona yuko bigomba kumenyekana bikabwirwa ahantu hose hashoboka, tubigenze gute, dukora iki? Ubundi bajyaga baca umugani naho bati ibuye ryagaragaye ntabwo riba rikisha isuka. Ni ukuvuga yuko igihe cyose twamaze kubona aho icyaha kiri, haba hasigaye uburyo bwo gushaka ukuntu cyahana. Uburyo bwatuma byihuta kurushaho kuri twebwe ni uko cya mbere twakunga ubumwe. Tukunga ubumwe mu bitekerezo, tukunga ubumwe mu magambo no mu bikorwa, kugira ngo dushobore guhangana n'abo banyabyaha. Igihe cyose dutatanye abo banyabyaha baridegembya. Kunga ubumwe rero ni imwe mu ipfundo, ni imwe mu gisubizo cyadufasha iki kibazo. Ikindi cyadufasha, abantu kenshi dutekereza yuko ibyaha byose bihanwa hakoreshejwe inkiko, ni ukuvuga ubutabera, hanyuma izo nkiko zigatanga ibihano, rimwe na rimwe bikaba birimo no kuba harimo nk'igifungo n'ibindi bihano. Nibyo koko ubutabera busanzwe buzwi bw'inkiko burakenewe cyane, atari kuri ibyaha bya jenoside gusa, ahubwo no ku bindi byaha byose FPR Inkotanyi yakoze, kuko ni byinshi. Hari ibyo kwibasira inyokomuntu, hari ibyo gusahura, hari ibyo gutoteza, ibyo byaha byose byarakozwe, ubutabera bugomba kubikurikirana. Ariko igihe ubwo butabera tutarashobora kubugeraho, cyangwa se bitanabaye ngombwa yuko tuba aribwo dutegereza gusa, hari ibindi bihano natwe ubwacu dushobora kwitangira kandi bikagira ingaruka ku banyabyaha. Natanga nk'urugero, ubundi iyo umujura ateye ku musozi agatera ku muturage n'uyu, ntabwo afatwa kubera ko abantu babyutse, ntabwo aricyo gituma afatwa, ahubwo afatwa kubera ko batangatanze bavuza induru impande zose, akabura aho akwirwa, akabura ko yihisha, akabura n'aho yihisha kuko aba yumvise induru yabaye ndende. Icyo gihe bakamuta muri yombi, bakamufatana igihanga, ntashobore kubona ko yakwinyagambura. Ubundi ubwo rero kubuziza induru umunyabyaha ukamukoba yuko yakoze icyaha, ni kimwe mu gihano uba umuhaye, kuko nta mahoro ashobora kugira aho ari hose. Birashoboka rero yuko uko tugenda tuvuga iki kibazo cy'iyi jenoside yakorewe Abahutu, yakozwe na FPR Inkotanyi, iyo FPR Inkotanyi tugomba kuyivugiriza induru, tukayikoba,
yuko ari abanyabyaha ntibumve yuko ari abere ngo bigendere bidegembya. Ikindi kintu dushobora gukorera umuntu kikaba igihano kandi kimugiraho ingaruka, mushobora kumuha akato. Kuva na kera iyo umuntu yabaga ari umugome mu karere cyangwa se ari umurozi, bamuhaga akato aribyo bitaga kumuha ivomo rye. Ntihagire umwegera, ntihagire umuvugisha, ntihagire ugira icyo amukorera, nawe kandi ntihagire n'umwiyambazi. Mukamuha akato, icyo gihe akabona yuko ari nyamwigendaho, akabona yuko icyaha yakoze koko yagihaniwe. Ibi nabyo rero hari uburyo byashobokamo dukoresheje abandi bantu nabo b'umutima mwiza bakabidufashamo, kuvuga amahanga. Noneho abanyabyaha ntibakomeze guhabwa karibu nk'aho ari abantu basanzwe, nk'aho nta kibazo bafite kandi barekwa. Ndetse harimo no kubotsa igitutu. Ushobora kotsa igitutu ukababuza amahwemo, ndetse ukabahoza ku nkeke, bakumva neza yuko ibihano cyangwa se gukurikiranwa bibategereje nubwo byaba bitarageraho. Kera nabyo hazagamo n'ibyo kuvuma, bakamuvumira ku gahera. Umuntu wakoze ibyaha bikomeye akamuvumira ku gahora kandi umuvumo ugafata. Ibi rero ni bimwe byo kugira ngo umuntu ace intege abanyabyaha, kandi iyo uciye intege abanyabyaha burya n'icyaha uba ugiciye intege, ntabwo undi wundi ashobora kugitekerezaho. Ibyo bigatuma abanyabyaha buri gihe bagomba guhora n'ipfunwe, ntabwo bagomba guhora kuba bidegembya. Aha rwose naboneraho kugira ikintu utuntu tumwe umuntu yakwishimira, yuko harimo bamwe mu bicanyi ba FPR Inkotanyi ubu ngubu badashobora gusohoka mu Rwanda kubera yuko bamaze kumenyekana, aho bagera hose hanze y'u Rwanda batakwakira. Icyo kintu ni cyiza cyane ku buryo cyari gikwiye guhabwa imbaraga, ntibakomeze kwivanga n'abandi bantu kandi bafite icyasha ku gahanga. Yewe hano harimo n'ikintu kigaragara muri iyi minsi kuri Perezida Paul Kagame, mubona adashobora kuva ku butegetsi akomeza abwihambiraho, akomeza abutsimbararaho, abantu bamwe bagakeka yuko ari ukubukunda cyane. Rwose ntabwo ari ukubukunda, Kagame ntabwo akiryoherwa n'ubutegetsi buriho kuri iki gihe, ntabwo bukimuryoheye. Yaryohewe mbere agitangira, cya gihe yazengurukaga hirya no hino mu bihugu yigaragaza. Ubu ngubu ubutegetsi bwamubereye nk'umutwaro, mbese n'imburuko ngira. Impamvu bwamubereye umutwaro atakibukunda ariko akomeza akabutsimbaraho, nta kindi ni uko atinya, abona yuko adashobora kuhava ahavuye yafatwa akajya kwitaba ubutabera. Niyo mpamvu atsimbarara, nta yindi, nta kindi kintu agishaka ari ku butegetsi. Uko rero akomeza atsimbarara naho ari ku butegetsi, niko akomeza yongera n'amakosa, byongeramo n'ibyaha. Ubwo urabona yuko nyine nawe ari hagati nk'ururimi. Muzamurebe namwe mumwitegeze muri iyi minsi, ijambo ryose avuze ni ibitutsi. Wareba wamwitegereza ku gahanga ugasanga agahanga karakambye, ni iminkanyari, nta nari mushobora kumubona aseka. Mbese ibyo byose kugaragariza yuko nta mahoro abifiteho, nta munezero abifitemo, bigatuma rero yarabuze aho yanyura kugira ngo abone uko byibura yacika buriya butegetsi.
kuko azi neza yuko kubuvaho aribwo ari nk'iherezo ku byerekeranye no kwidegembya mu buzima bisanzwe. Izingiro mu magambo ku bari kudukurikiye, naboneraho hano ushimira byimazeyo rwose RDB n'abayobozi bayo uburyo rwose yatekereje iki gitekerezo cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abahutu, ikaba yarayihaye agaciro gahagije kandi ikwiye. Ibi ni intambwe rwose ikomeye izatugeza ku bumwe n'ubwiyunge bw'Abanyarwanda bose. Kubera yuko umunsi iyi Jenoside yakorewe Abahutu izaba ibonye ubutabera bukwiriye, ari Abanyarwanda ubwacu mu gihugu n'aho turi hose, ari n'abaturanyi bacu mu bihugu duturanye, twese tuziruhutsa. Kubera yuko tuzaba abanyabyaha bazaba tuvuyemo, hasigaye inyangamugayo. Inyangamugayo nizo dukeneye, ntabwo dukeneye abanyabyaha. Niyo mpamvu tugomba guharanira kugira ngo iki gikorwa gitume abanyabyaha batuvamo, hanyuma ari twebwe Abanyarwanda, Abahutu, Abatutsi, Abatwa, ari n'abaturanyi bacu mu bihugu duturanye, twese dutekane mu mahoro, mu bumwe, twiyunge, kuko nta kizaba kikidutanyije. Duharanire rero kugira ngo abanyabyaha bose bakurikiranwe, batuvire muri sosiyete, maze badusigire igihugu cyacu cy'u Rwanda kizira ibizira. Mukomeze umurego rero, ari abatwumva none hari n'abandi bazatwumva ikindi gihe, ari abatangiye, ari n'abakiri mu nzira inyuma, twese dukomeze umurego kandi buri gihe dukore nk'abikorera, tudategereje yuko ngo hari aho tugomba gushimwa cyangwa se hari abagomba kubidukorera. Ibyo byose tumenye yuko twega bireba igihembo gikomeye, byanze bikunze amateka azakiduha. Murakoze cyane, murakarama. Turakoze cyane muvandimwe John Matabaro kuri iki kiganiro cyiza uhaye abakurikiye kino kiganiro nyine. Nkaba nagira ngo udusobanurire uko wumva imvugo yateye muri iki gihe, abavuga bati kuvuga Jenoside yakorewe Abahutu no gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 bivugirwa mu gihugu ho barana gufata bakagufunga ugahanwa ngo bavuze ko FPR yishe Abanyarwanda cyangwa Abahutu kandi aribo bicanyi. Mu mahanga ni uko bimeze, baraduhungeta bakadutera ubwoba kugira ngo uko kuri kutavugwa ubisobanura ute? Ni kuki bakora ibishoboka byose kugira ngo ukuri kutamenyekana? Utangira ikiganiro wabivuze uti nta mwicanyi uzavuga ubwicanyi bwe, kuzavuga ubwicanyi buzavugwa n'umuryango w'ababukorewe, uzavugwa n'ababuhagazeho, uzavugwa n'abafite inyungu z'uko bwamenyekana. Iriya mvugo rero yo gucecekesha abantu inzirakarengane, imiryango y'inzirakarengane bashaka kubumvisha ko ari icyaha, ndetse hagiyeho n'itegeko bita nyine gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi, uribona ute? Urisobanura ute? Urisesengura ute? Murakoze cyane. Nk'uko ubivuze kandi nako bimeze, abanyabyaha buri gihe ntabwo bashobora kwemera ibyaha byabo, ahubwo usanga bashaka kubyomeka ahandi. Kuri iriya mvugo yo kuvuga ngo gupfobya Jenoside cyangwa ngo kwemera Jenoside yakorewe Abahutu ngo upfobeje Jenoside yakorewe Abatutsi, ntabwo bifite ishingiro. Gusibanganya ikindi
icyaha kiba kiri ukwacyo kuko ababyeyi babo ntabwo bivuze ko gikoreye urubyiruko rwose. Icyaha rero kigendana n'aho cyakorewe n'uwo cyakorewe. Ni ukuvuga ko niba harabaye jenoside yakorewe abatutsi, abo ni abatutsi nyine, abicanyi babikoze bagomba kubihanirwa kuko nyine bishe abo bantu bari abatutsi. Niba rero hari n'abicanyi bishe abahutu, abo ni uko babishe kubera ko ari abahutu nk'uko twabisobanuye, ntabwo babishe muri agisida, ntabwo babishe babigambiriye, nabo bagomba kubizira ukwabyo. Ntabwo rero ugomba gufatanya ibintu bibiri ngo ubyite ikintu kimwe. Ikindi cya kabiri, ndumva no mu butabera bakunze kubikoresha cyangwa se mu bucamanza, ntabwo ugomba gukora icyaha witwaje ikindi. Ntabwo uvuga ngo ubwo kanaka yankubise urushyi ngo nanjye narumukubise ngo ujye mu rukiko akureze ngo uvuge ngo namukubise urushyi kuko nawe yarumukubise. Oya, wowe igihe ari gukubitaga agomba kujya kumurega agahanwa n'inzego zibishinzwe n'ibihano bibishinzwe, ntabwo ari wowe agomba kumwishyura. Ubwo rero wowe ugomba kuzira icyaha cyawe wakoze cy'uko wakubise umuntu urushyi. Ibindi byabiteye bagombye kuba ari byo wasobanuye mbere. Ntabwo rero jenoside yakorewe abahutu ifite igomba gusibanganywa cyangwa se gupfobywa ariyo ngo kuko habaye jenoside yakorewe abatutsi. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo, nta n'aho binahuriye. Ntabwo ibyaha bibiri bitandukanye byakozwe n'abantu batandukanye bigakorerwa mu gihe gitandukanye, ntabwo byose twabishyira mu gitebo kimwe ngo tubigire icyaha kimwe. Oya, ni uko nk'uko njye mbibona kuri iki kibazo. Nanone mu miryango igize RBB no mu nama zinyuranye z'umuryango wacu wa RBB dukunze kuvuga ko mu Rwanda hateye ikimeze nka apartheid. Wowe igihugu tubiyemo ntawakwigisha ibya apartheid, urabizi biriya byo kuvuga ngo hazibuka bamwe, abandi ntibafite uburenganzira bwo kwibuka ababo, ntibafite uburenganzira bwo kubashyingura, ntibafite uburenganzira bwo kubaha agaciro n'icyubahiro. Nawe ubona hari aho bijya guhurira na apartheid? Ubundi ikiranga cyane cyane apartheid ni ukuvangavanga ibintu byose mu nyungu z'agatsiko kamwe. Ugasanga ntanze nk'urugero nko muri Afurika y'Epfo nyine, byari bibujijwe yuko abazungu bagenda mu ntuza muri basi imwe n'abirabura, bikabuzwa yuko umuzungu n'umwirabura bajya muri mu bwiherero bumwe, tuwarete bumwe, bose byose bivanguye. Ubwo rero biba bishaka yuko bivuga yuko ako gatsiko gashaka kugira ngo ibintu byose kabikubire hamwe kabivangure. Nicyo cyerekana apartheid. Apartheid ntabwo igira akantu isigaza, ntabwo isigaza ngo uvuge ngo noneho ngo ntacyo, ngo ubwo ari ugukina umupira ngo ntacyo mugende mukina umupira hamwe. Oya, ivangura byose. Niyo mpamvu rero hariya naho mu Rwanda biri kwigaragaza neza ko ari uburyo bwa apartheid, kuko barafata impande zose, barafata ibintu byose, ugasanga barimo kubivangura ku buryo bugaragara. Nta kuntu wasobanurira umuntu uwo ari we wese aho yaba ari hose ukuntu abantu bagize ibyago ari babiri, bagize ibyago ari babiri bagapfusha, ukavuga ngo uyu umwe we nagende ajye mu kiriyo agende arire ndetse tumuzanire n'imfashanyo yo kumusura, ariko uriya we nafate isuka ajye guhinga cyangwa se nafate igitiyo ajye ku muhanda ajye gukora umuhanda cyangwa se aze ankorere imirimo iyi n'iyi. Kandi bose bagize ibyago bimwe, abana babo babakundaga kimwe kandi bari babifitiye akamaro kimwe.
ubwo rero birumvikana neza yuko hari aho ni nasakirirego kuko noneho binjiye no mu rwego rw'umuco no mu rwego rw'ibintu bitagombye no kubaho ahariho hose yenda navuga ku isi ntabwo kwibuka bishobora kuba umwihariko w'umuntu uyu n'uyu w'abantu aba nabo bonyine kwibuka ni ikintu kiba kije ari intuza ari ibyago ibyo byago rero birumvikana yuko byanze bikunze buri wese ashobora kubigira kandi buri wese bishobora kumubaho niyo mpamvu utagombye kubigira umwihariko cyangwa ubigire icyaha cyangwa ngo ushake kubyiharira ubyambura abandi nta agahomamunwa mbese muri rusange nta nubwo kiriya kibazo cyagombye kuba tugifite iyaba agatsiko kari ka FPR Inkotanyi kari mu bantu batekereza ntabwo kiri ari ikintu bagombye no kuba batekereza yuko babuza abantu kuko nta mpamvu n'imwe nta kintu na kimwe kigaragara bishingikirije iryo vangura iyo urirebye neza ukitegereza ingaruka rifite mu buzima bwa buri munsi bw'abanyarwanda bufite ingaruka ki ku mibanire hagati y'abanyarwanda b'umoko y'abahutu n'abatutsi ese ababuzwa kwibuka bafite uburenganzira bwo kugira ipfunwe kugira umujinya kugira uburakari bwinshi leta ibikora se urumva ari kigamije ari ukugira ngo amoko y'abahutu n'abatutsi batabana neza yabifite mu nyungu zihe rero ubundi iyo abantu babujijwe ikintu iki n'iki kandi cyemerewe abandi uba ushaka guteranya abo bantu uko ari babiri nta kindi kintu uba ugamije uba ugira ngo ubateranye kuko ntabwo nasanga uri kurya yewe naburaye kandi twese twagombaga gusangira ngo hanyuma ejo uzatake utabare mpita mvuga nti ba bandi bakugaburira bazi bagutabare yewe ntaho duhuriye nawe ubwo rero muri ibyo byose byo ku byo ku ku kuvangura kubuza abantu bamwe ibintu ibi n'ibi bakabuza bamwe kwibuka abandi bakabyita bakabishyiramo ikosa cyangwa se icyaha nta kindi kintu bagamije ni uburyo bwo gutanya abanyarwanda noneho uko ugenda batanya ukaba ariho ubonera inzira wowe yo kwikurura wishyira kuko bwa bumwe ubushenye nibwo bwari kuzajya bubungabunga imibereho y'abaturage bose noneho iyo ubushenye rero usigara ari wowe widegembya wenyine nta muntu ushobora kuvuga umwe avuga ati nimvuga uriya naramubonye ejo bundi avugana n'iyi leta aranjyana arantanga babe banjyanye undi nawe ati nimvuga baraza kuvuga yuko nabaye ntakiri umuyoboke mwiza mbese bikagumamo hagati aho ngaho ka gatsiko kakaba ariko kabona mu nyungu mbese biriya byose ni inyungu z'agatsiko nta muturage n'umwe uzagira mu nyungu ahubwo ikibabaje ni kimwe ni uko udutsiko nka turiya tubaho ari two twakwita nyine za apartheid twarangiza kuko byanze bikunze tugira ahantu iherezo tugasiga noneho bya bibazo mu baturage ku buryo na nyuma yatwo nyuma y'uko tuvuyeho bya bibazo birushya cyane mu kubikemura ibi ngibi mbibona muri Afurika y'Epfo naho nk'uko habaye apartheid nawe nk'uko nguko aho umwirabura ayicara mu rugo umunsi wose haba hanyuze yenda tuvuge ko hanyuze umunyamakuru mu majete se kuki wicaye aho ngaho ati yewe impamvu nicaye hano ni uko bariya bakire batuye muri kariya karere bagombye gutura tukagabana yewe njye gukorera iki bariya barakize bakaba tutaragabanye nanjye ntabyo nkora nta handi zari zanyice nk'uko yanyishe na mbere
ubwo rero bishaka kuvuga iki? Bishaka kuvuga yuko na nyuma y'agatsiko na nyuma y'abakoresha ubwo buryo baba bateje ibibazo sosiyete yose. Niyo mpamvu ibyiza ni uko abantu bagomba kubarwanya igihe banagihari bakabibagurira ku mugaragaro, noneho bikazagaragara yuko bavuyeho batagihari kubera za ngufu za rusange noneho zigakomezanya. Nibitagenze gutyo rero urumva ko byanze bikunze izo ngufu zizakomeza zisubiranemo kugeza igihe habonekeye uburyo bwiza bwo kuzihuza ari nabwo bufata igihe kirekire. Urakoze cyane muvandimwe. Muri iryo vangura hari uburyo bwinshi bukoreshwa na leta y'agatsiko, leta ya FPR Inkotanyi yoguje u Rwanda, cyane cyane navuga nko ku byerekeye gufasha inzirakarengane cyangwa imiryango yazo, gufasha ababyeyi b'urubyiruko rwishwe, gufasha abana b'ababyeyi bishwe, ugasanga abafashwa ni bamwe gusa, ugasanga abafashwa ni bamwe, abo nabo bafashwa ugasanga bafite uburenganzira bwo gushyiraho imiryango bita za asosiyasiyo zo kugira ngo barengere inyungu zabo, abandi bo bakaba badafite uburenganzira bwo kubikora. Hakaba imiryango y'abanyeshuri y'ubwoko bumwe akabiherwa uburenganzira kandi ubundi birabujijwe mu mategeko, ntabwo byemewe ko abantu bahuriye mu bwoko rumwe bagenda bakishyira ku ruhande bagashyiraho umuryango wabo abandi badashobora kwinjiramo, ni icyaha ubwacyo. Icyo kintu rero ni kimwe mu bitanya Abanyarwanda cyane cyane urubyiruko ari narwo ruzaba rushinzwe kuyobora u Rwanda rw'ejo. Nyamara wajya kureba leta y'u Rwanda cyane cyane bivugwa na Ministre Jean Damascene Bizimana bita Mina Ubumwe, akavuga ko ubwiyunge bwarangiye kuri 96% aherutse no kongera kubisubiramo. Wowe nawe ni ukubyumva? Ubundi ibyerekeranye n'uburyo bwo gukomeza ku gutanya abaturage bamwe bakitabwaho abandi ntibitabweho, bamwe bakisungana abandi bagasa nk'aho babujijwe, ibyo ngibyo biri mbese muri iriya gahunda twatangiriyeho ya mbere ya jenoside yakorewe abahutu. Ntawatinya kuvuga yuko ikorwa na FPR Inkotanyi umugambi wari wo kumara abahutu, ntabwo ari uwo kuvuga ngo yenda ni batanu cyangwa ni icumi cyangwa ni 20 gusa, umugambi wari wo kumara abahutu, ahubwo yenda Imana yakinze akaboko ntibyashoboka, kuko kuvuga ngo uzamara ubwoko bwose byo uba nibeshye. Bishaka kuvuga yuko rero muri gahunda z'agatsiko bisa nk'aho abahutu batarimo, bisa nk'aho ntabwo bababara, ntabwo bababara kubera ko kuri bo bagombye kuba batanagihari, bagombye kuba baranapfuye baranashize cyangwa se abatarapfuye bakaba baromonganye, niko bisa nk'aho bigaragara. Niyo mpamvu nta gahunda n'imwe baba bashaka yuko bajyamo, ari izo gahunda zerekeranye no gufashwa, ari gahunda zerekeranye no kubareka ngo bakisanzura, zose ubona yuko nta n'imwe yabateganyirijwe. Birumvikana ko nta kundi kuntu agatsiko kagomba kubigenza igihe katashoboye kugera ku ntego yako yo gutsemba bose, abasigaye nyine bagomba kuba mu gihugu, ariko kakagerageza uko kashoboye kugira ngo noneho babe mu gihugu mu buryo buciriritse, mu buryo bubarushya, mu buryo badashobora kugira icyo bavuga cyangwa babaza
mbese bigasa nk'aho bahari badahari abaturage b'Abahutu bahari badahari kuko ntago bari bari mu navuga ko bitari biri muri gahunda y'uko waba hari nyine nk'uko nari maze kubisobanura mu migambi nyine bitangiye gutangira gutekereza ibya jenoside no kwica mu mugambi wari kugira ngo urangize abo ngabo ushaka iyo rero bikunaniye nta kundi kuntu wabigenza barahaguma ariko nawe ugashaka izindi mpamvu zituma ukomeza kwabyinagaza kuko nta mpamvu n'imwe igaragaza ukuntu waba uri imfubyi nta babyeyi ufite hanyuma nanjye naba ndi imfubyi nta babyeyi mfite nta bavandimwe wowe ukitabwaho njyewe ntagire umuntu unyitaho ubwo se urumva uwo muntu wagombaga kutwitaho ufashe uruhande rumwe si uko aba areba yuko aba abona yuko njyewe nsa nkaho ndahari mbese mpari ari nabyita kumujena naho ubundi ntabwo baba barateganyije na rimwe gahunda yo kuzamfasha yo kuzagira icyo bamfasha ngaho ni uko nguko mbibona njyewe biriya ntabwo bintungura ntabwo bintungura na gatoya kubera yuko ntabwo iyo gahunda muyirimo niho twavuganaga nyine kuri cya kibazo cya ntuze cya Afurika y'Epfo hari gahunda nyinshi abirabura batabaga barimo batabaga banagenewe na gatoya ibyo ngibyo rero ni ibintu bisanzwe ku dutsiko tugira ibintu bitugenera abantu bamwe tukagira ibindi tugenera abandi kandi akenshi biba ari mu nyungu zako kugira ngo noneho ba bandi basigare baryana nyine kwa kundi twabivuze njyewe bampaye ibi reka nkomeze nsimbarare mfashe agatsiko nzakarwanire umuhenerezo undi nawe banyimye ibi ngibi nta kundi kuntu nabigenza ubu ngubu utampaye nanjye ntacyo twavugana gutyo noneho ka gatsiko kakaba ariko gasigaramo hagati gakoresha abantu icyo gashaka muri makeya byose biri mu mugambi umwe uhera hariya hejuru twavuze kuri jenoside yakorewe abahutu ukamanuka noneho ugaba amashami mu buzima bwose bw'abaturage urakoze cyane nibutse ko twebwe haba muri RBB ari urwego rw'abubatsi bitemera ihuza abanyarwanda haba no muri Unity Council ubumwe nyine inama y'ubumwe uyobora twemera ko habaye jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 ariko tukanemera kandi tugahamya ko nubwo leta y'i Kigali yanga kutwumva ko FPR Inkotanyi yakoreye abahutu jenoside guhera mu kwezi kwa cumi ukwakira nyine 1990 kugeza uyu munsi mu Rwanda no muri Congo nyamara iyo tubivuga ntabwo tuba dushaka kuvuga ko iyo jenoside yakorewe abahutu yakozwe n'abatutsi icyo cyumvikane neza kuko abatutsi nabo babaye inzirakarengane yego benshi bayikoze nibo kuko bari muri FPR kandi ni nabo bakomeje gushyigikira FPR ku bwinshi nyamara nabo yarabahindukiranye igatangira kubica ku bwinshi cyane cyane bari mu Rwanda byumvikane rero ko twebwe tutarega abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi iyo jenoside FPR yakoreye abahutu icyo ni kimwe ikindi tugomba guhamya ni uko tutavuga ko inzirakarengane zishyamiranye ntabwo ari byo nk'uko hari abahutu benshi bitangiye inzirakarengane z'abatutsi rimwe na rimwe ndetse bakabizira bakahasiga ubuzima bwabo hari n'abatutsi yego si benshi bazwi ariko bakomeje kugaragaza ko ubwicanyi bwakorewe abahutu nabo babwamagana kandi ko basanga bugomba kuvugwa abanyarwanda bose bakubahirizwa kimwe cyane cyane nyine abazize akarengane ingero ni nyinshi hari abagiye babizira twavuga nka Kizito Mihigo
yazize nta kindi. Kizito Mihigo yazize ko yahimbye indirimbo agerageza gusobanura urupfu, nyine asobanura ko Abanyarwanda n'abantu bose muri rusange bapfa kimwe, ko ubuzima bwabo bufite agaciro kareshya, ko Abanyarwanda bose n'inzirakarengane bagomba kwibukwa. Baramwishe, FPR yaramwishe, nta kindi yazize. Hari abandi basore bagiye baza nyuma, cyangwa n'igihe Kizito nyine yafungwaga akageraho aza kwicwa. Hari n'abandi basore b'Abatutsi bavugaga bati rwose ibintu ntabwo ari byo, ntimukadutanye. Vubaha hari twavuga urugero rwa Aimable Karasira. Karasira nawe aravuga ati njye ababyeyi banjye nubwo bari Abatutsi ariko bishwe hamwe n'Abahutu, byagera ku butabera rero FPR ntabwo yemera ko abishwe na FPR nyine, abishwe n'igisirikare cy'Inkotanyi, nta butabera bashobora kugira. Baba Abahutu, baba Abatutsi, baba Abatwa, baba Abanyamahanga, abo FPR Inkotanyi yishe bose nta burenganzira bwo kuvuga ko bashobora kurega FPR Inkotanyi, bashobora kurega abasirikare runaka bakoze ibyo byaha. Icyo gituma nyine Bakarasira bafunze, icyo gituma abitwa bashyaka bavuga bati twebwe twari dukomoka mu moko abiri y'Abanyarwanda, Abahutu n'Abatutsi, mama baramusiga ntibagira icyo bamutwara bica data kubera ko yari Umuhutu, ariko nanjye nkeneye kurenganurwa bati turagufunga cyangwa turakwica. Ibyerekeye rero ubutabera, ibyerekeye ibyo Bizimana yita ngo kwiyunga, aho ngaho rwose umuntu wese, umuntu ushaka kubibona, ushaka kubimenya, ntabwo yavunika, biragaragara, birigaragaza. Ndagira ngo aho hantu wenda uhakomezeho ubisobanurire abatwumva. Ya, aho rwose ukomeje ku kintu gifite akamaro cyane, cy'ingirakamaro kandi kigomba kumvikana neza. Nibyo rwose koko, ibintu bigomba guca mu kuri bikigaragaza. Ntabwo nta na rimwe jenoside yakozwe n'ubwoko bunuwe, haho nta na rimwe. Ntabwo Abatutsi bapfuye muri 1994 bishwe n'Abahutu, oya, nta nubwo kandi Abahutu bishwe n'Abatutsi, ahubwo Abatutsi bishwe n'abicanyi bari bibumbiye hamwe, yenda uko tubivuga mu ntera hamwe agatsiko k'abicanyi, n'Abahutu nabo bishwe n'agatsiko k'abicanyi b'Inkotanyi. Nibyo, n'abo ngabo ntabwo ari ubwoko bwagiye kwica ubundi. Ibyo ngibyo rwose bigomba gusobanuka, ari nabyo kari agatsiko ka FPR Inkotanyi gashaka gucisha ku ruhande, aho gashaka kwerekana yuko buri Muhutu wese ngo yashobora kumwicanyi. Ukibaza ukuntu Abahutu bari mirongo hafi 85% ku ijana, abantu bicaye yenda 15% na none, ubwo ni ukuvuga ko umuntu umwe yaba agomba kuba yishwe n'abantu 10. Ibyo bintu ntabwo binashoboka, uretse ko biti atari nako bimeze. N'abicanyi bishe bari mu gatsiko akanaka, kandi ako gatsiko karazwi karavugwa. Niyo mpamvu ubu hasigaye abicanyi bo mu gatsiko ka FPR Inkotanyi nibo bakidegembya, kuko nta n'umwe muri bo urabihanirwa, urahanirwa ibyo byaha. Mwibuke yenda n'ahandi no muri mu Budage, ntabwo bajya bavuga yuko Abadage bishe Abayahudi. Ndabyumva, abantu bishe Abayahudi ni Abanazi, agatsiko k'Abanazi. Nuko rero na hano bimeze, natwe ikibazo dufite ntabwo ari icy'Abatutsi, ikibazo dufite ntabwo ari icy'Abahutu, ntabwo ari icy'Abatwa. Abo bantu babanye imyaka n'imyaka bashingirana, bumvikana. Agatsiko dufite, ikibazo dufite mu Rwanda ni agatsiko ka FPR Inkotanyi, kuko bigaragara ku mugaragaro yuko kataragera mu Rwanda, igihugu cyari gitengamaye gitekanye. Kamaze kuhagera niko kazanye Sekibi. Naho ku byerekeye
by'ubumwe n'ubwiyunge bajya hariya bagatangaza ya mibare yabo iba mu kirere nabo ubwo bababura uko basobanura ntabwo ubumwe n'ubwiyunge ntabwo bwashoboka ubutabera butararangiza kuba wakwiyunga n'umuntu utahanwe utafashwe n'icyaha utemeye ikosa iri n'iri yakoze cyangwa se uterekanye ubwiza bwe atabonye uburyo yerekana ubwiza bwe ku bibazo ibi n'ibi ugomba kwiyunga n'abantu mwese muri kuri levo imwe muri ku ntuzi imwe mwese mwarageze ahantu haringaniye niyo mpamvu rero ntabwo wavuga ngo hari ubumwe n'ubwiyunge kandi hari abantu batarahanirwa ibyaha bakoze hari abanyarwanda bakiri hirya no hino ku isi bahunga ubutegetsi buri mu rwanda keretse niba ari ubumwe waba uvuga bw'iwawe mu rugo bwawe n'umugore wawe n'abana bawe naho ubundi niba ushaka kuvuga ubumwe bw'abaturage b'igihugu ni ukuvuga ko abaturage b'igihugu bose bagomba kuba bahari ntabwo wakunga babiri cyangwa batatu ngo wuze igihugu abo babiri nabo kandi batatu nta nubwo bari abatwereka ese bunze nde nande babungiye hehe bamaze kubunga habaye iki bakoze iki ubwo bumwe bwatanze iki ese bwahinduye iki ku byari bihasanzwe noneho ngo tuvuge tuti koko dore byibura intangarugero ngiriya icyabaye icyagaragaye muri bwa bumwe n'ubwiyunge ibyo rero byerekeranye gusa n'amagambo no kwirwa bashaka impamvu zo kurya gusa utuntu dutuma tubatunze bahambiranya ibintu bidafite umutwe n'ikibuno biriya ntabwo byadutangaza buri gihe cyose iyo umuntu yikeka amabinga ahora agerageza uko ashoboye akagura umupira ufite ikora rinini urakoze urakoze cyane n'urwo rugero rwiza utanze muri iki gihe ngira ngo warabikurikiye cyane cyane mu mahanga abanyarwanda b'impunzi burya naho hari za kategori nyinshi ariko icyateye kandi kibabaje ni uko hari bamwe banyuzamo bakikoma umuryango wa RBB n'abandi dufatanyije imigambi nka Unity Council n'abandi bavuga ko dukurura umwiryane hagati y'abanyarwanda ngo kubera ko tuvuga ko habaye jenoside yakorewe abahutu wowe nk'umuyobozi w'umuryango Unity Council abo bantu wababwira iki kugira ngo bareke gukina ku mubyimba w'abiciwe ababo w'abafite akababaro kubera ubugome bwa FPR inkotanyi ubwicanyi bwakorewe abacu abo bantu bagerageza kudushyiraho igitutu ngo duceceke ntitukabwire jenoside wababwira iki kandi nibutse nanone ko ndetse barimo n'abakorewe iyo jenoside ariko bavuga bati ntimukabicishe kuko murashaka guhuza umutekano ingoma ikorera abanyarwanda yazanye ubwiyunge aho bantu wababwira wabagezaho mesaje ye ikintu nshobora kuvugaho ni uko uburyo opozisiyo yagiye ibaho cyangwa se iriho muri iki gihe bugiye nabwo butera ikibazo kuko usanga hari abantu bajya ku murongo kwibaruza muri opozisiyo ariko ugasanga ishusho bari kwerekana ntabwo yagombye kuba ihuye na opozisiyo ibyo mbese biranyibutsa ahantu nigeze gusoma muri bibiliya bavuga ngo inama yabaye mu ijoro ngo bagiye kujya gutya abona na rusuferu ari we satani ngo abona arinjiye arayijemo ubwo rero bishaka kuvuga ko dushobora kuba twarajwemo muri opozisiyo abantu bakumva yuko kuba uri hanze y'igihugu bikugira ako kanya muri opozisiyo
ntabwo ari byo. Opozisiyo ni ukuba uzi icyo uharanira nyine n'icyo urwanira n'icyo urwanya, ntabwo ari ukuba uhagaze hakurya y'imipaka y'u Rwanda. Ntabwo abantu bose bari hakurya y'imipaka y'u Rwanda bose bari muri opozisiyo, nta nubwo bose bashoboraga kuyijyamo. Niyo mpamvu rero abahari batazi neza opozisiyo uko yagombye gukora ni abatuvangira. Ntabwo wambwira yuko guharanira yuko abantu bagize ibibazo bakicirwa babo cyangwa se nabo bakarokoka, wavuga uti nyamara bariya abantu bararokotse nanjye ndimo cyangwa se n'undi arimo, tugerageze uko dushoboye babone ubutabera, babone indishyi z'akababuro niba bishoboka, hanyuma undi ahaguruke hariya avuge ngo wowe uri gusaba ibintu bitari byo. Ese iyo udashoboye gufasha ubabaye, wowe uzafasha umeze ute? Uzafasha se uwagiye kwiga mu mahanga akaba yagiye gukorera dogitora, niwe ushaka gufasha? Uwo niwe ukeneye ubufasha. Ubufasha bukenewe abagize ingorane, ntabwo ubufasha bukenewe abahaze cyangwa se abidegembya hirya no hino. Niyo mpamvu abantu bose bahuye n'ibibazo babitewe n'abicanyi cyangwa se abasahuzi, abo bantu bose bakwiye kwitabwaho bakagira kivugira. Niyo muri oposiyo harimo abakomeje kurwanya igitekerezo cyiza cyo kuvugira abababaye, ubwo bizageraho bibe ngombwa yuko nabo barwanywa, kuko ntabwo bazaba bashishikajwe n'abababaye, ahubwo bazaba bafite ibindi bintu bagamije. Ntabwo rero waba umaze gukorera iba ari gukorera iba ryiza abaturage, hanyuma ngo undi muntu aturuka hariya hirya aze atobe y'amazi, hanyuma umwihorere ngo umurebera ngo yavuze yuko abaturage badakeneye amazi meza, ngo ntashaka yuko abaturage bavoma amazi meza, ngo nimumureke. No, bizagera igihe byisobanure abadashaka gukorera abaturage, badashaka gukorera abo ngabo batishoboye, badashaka gufasha izo mpunzi ziri mu mashyamba cyangwa se hirya no hino zagowe, badashaka gufasha abo bapfakazi n'izo mfubyi zitagira kivurira zitagira kivugira, abo bantu bizagera igihe nabo bagende bajye mu ruhande rumwe rw'abafatanyabyaha. Nta kundi bizaba bimeze, ko ntacyo bazaba bamariye abo twita victim, abaguwe n'izo ngorane. Rero umuntu ntacyo akumariye, si ngombwa gukomeza kumutunga iwawe, si ngombwa gukomeza kumutumira, si na ngombwa gukomeza kumwumva, kuko ntacyo uzamuvanamo. Abo barahari koko, nibyo rwose bivuze ukuri, ariko tugomba kugerageza uko dushoboye tukabegera tukababwira, bagasubiza hagati n'impembero, bakamenya aho ibibazo biri, bakaba ariho bashyira umutima, aho kugira ngo gusa bamere nk'umwopozi umwe unigeze kumva bavuga, umuntu yavuga ati tunyura ibumoso, we ngo ni umwopozi gusa ati tunyura iburyo, kugeza igihe ibintu byose akabigira ikinyuranyo. Abo rero b'ikinyuranyo gusa baza kunyuranya muri opozisiyo, babuza kwita ku bababaye, abo ngabo nta kintu bamariye opozisiyo. Igihe kizagira byanze bikunze basange yenda ako gatsiko ka FPR Inkotanyi bagende bakorane nabo, kuko ndumva baba bari gukorera. Ntabivuze byinshi jyewe, nicyo nabivugaho. Abo ngabo babita inyangabirama. Inyangabirama rero nta kindi kintu tugomba kubitegaho. Igihe cyose tubabwira tukabaha umwanya uhagije, ariko ntibange kumva. Ubwo nyine haba hasigaye kutanga kubona. Murakoze cyane Muvandimwe John Matabaro. Tugiye kugera ku musozo w'ikiganiro cyacu, ntabwo ariko twatandukana ntagize icyo nkubaza ku byerekeye umuryango uyoboye Unity Council.
cyane cyane ko ufite itsinda rikomeye rirebana n'urubyiruko. Urubyiruko muri Unity Council rufitiye gahunda zidasanzwe zo kubigisha amateka, kuko abenshi bagiye bavukira mu mahanga, hari n'abavukiye mu Rwanda ariko bakiri bato cyane batazi aho bavukiye, batazi amateka y'igihugu cyacu, batashobora kwerekana n'ahantu iwabo bari batuye cyangwa bakomoka, kubera ko guverinoma ya FPR yakoze ibishoboka byose kugira ngo bibagize uko u Rwanda rwari ruteye. Urwo rubyiruko n'abandi batari muri Unity Council bakiri bato, warubwira iki ku byerekeye nyine amateka? Muri make wenda nko muri farazi imwe wabanza ukadusobanurira ukuntu izo gahunda ziteye zo kwigisha urubyiruko, ariko cyane cyane ukabagira inama bakora iki muri izi gahunda zo kwibuka abo bavukanaga, bamwe muri bene wabo bazize akarengane bicwa nyine na FPR Inkotanyi kubera ubwoko bakomokamo. Inama babagira ni iyihe yo kugira ngo bazabe bafite uruhare rukomeye cyane mu kubaka u Rwanda rw'ejo, kuko ni urwabo, ni urwabo twebwe turimo turavamo, ariko tugomba gukora akazi natwe ndetse n'abakuze. Wababwira iki muri iyo nkundura yo kumenyesha urubyiruko rwacu amateka ndetse na geografi n'imiterere y'imibanire hagati y'Abanyarwanda n'ibindi mufite muri gahunda? Nibutse ko mufite n'ishuri mwahanze yo kugira nyine ngo abakeneye kumenya igihugu cyacu barigane bige, cyane cyane nyine abakiri bato bige bamenye amateka, bamenye na geografi y'igihugu cyacu. Ya, murakoze cyane rwose kumpa akanya kuri iki gitekerezo cyiza. Nibyo rwose ubivuze kuri muri Unity Council ijwi ry'ubumwe, nkuko nari nabikomaje ngitangira, umuryango udaharanira inyungu kandi ukorera mu mpunzi aho ziri hose ku isi. Dufitemo gahunda rero yerekeranye n'urubyiruko, kuko twararebye turavuga tuti urubyiruko niyo maboko yacu, urubyiruko nirwo abanyarwanda bacu b'ejo, twebwe turabyina tuvamo. Noneho tuti ese uru rubyiruko turagenda nta kintu turusigiye, turagenda turusize hehe? Nuko dukora za programu zo kurwitaho kugira ngo umunsi tuzaba tudahari tuzaba twizera neza yuko twasize abagabo, twasize abashobora kudusimbura bagakomeza aho twari tugereje. Ikindi kandi urwo rubyiruko rwinshi cyangwa se hafi ya rwose nta n'ikintu rwari rufite kindi ruzi, kuko abenshi baje ari impinja baza mu migongo ya ba nyina bagera mu buhungiro, abandi barahavukira. Ubwo rero birumvikana yuko nta byinshi bazi ku gihugu cyabo. Niho rero twatangiye gahunda yo kubigisha, tukabigisha amasomo anyuranye, Ikinyarwanda, umuco nyarwanda, amateka nyine, ubumenyi, geografi y'igihugu cyacu ndetse n'uburere mboneragihugu, kugira ngo kuko bavamo abanyarwanda beza. Ayo niyo masomero twatangiye. Ubungubu tugeze ku cyiciro cya kabiri. Icya mbere bararangije, barangije kandi ikintu cyerekana yuko bashimye amasomo kandi bakayumva neza, nuko bahise bibumbira mu ishyirahamwe ry'urubyiruko rwabo rwo guterana inkunga, baryita Unity Council Abejo. Ubwo rero barangije icyiciro cya mbere bari muri iyi association, niho bari kuganirira bakomerezanya gahunda. Icyiciro cya kabiri rero nacyo kirasoza ejo bundi ku cyumweru, iki cyumweru kizaza, niho tuzabaha amasertifika yabo. Ubwo mbese ibyiciro bibiri biraba bitunganye byuzuye,
muri iyo gahunda kandi twarakomeje ubu tugeze ku yindi porogaramu nayo nziza cyane noneho ireba urubyiruko ruri mu makambi kubera ko ibyo byiciro bibiri navugaga ni urubyiruko aho ruri hose ku isi noneho rukiga rukoresheje ikoranabuhanga none rero twageze no ku rubyiruko rwo mu makambi tukaba twaratangiye ejo bundi kuri 2022 niho twatangiye isomo rya mbere turitangirira mu nkambi ya Meheba muri Zambia ifite impunzi zigeze hafi hagati y'ibihumbi 4 n'ibihumbi 5 by'Abanyarwanda urubyiruko narwo birumvikana ruri hafi hejuru ya za 500 kugeza ku 1000 ubwo rero iyo gahunda tuzayikomereza mu nkambi zose ni ukwiga mu ishuri nk'uko bisanzwe mu ishuri tufite abarimu bigisha nk'uko wakwigisha mu ishuri uko bisanzwe tukaba twizera neza noneho yuko kuko tugiye kugera ku ntego nyamukuru kubera ko aho ngaho mu makambi niho dufite urubyiruko rwinshi cyane kandi niho dufite n'urubyiruko rudafite ubundi bushobozi bwo kumenya n'ikintu na kimwe kibera hanze kubera kutagira ubushobozi buhagije ntabwo buzi uko igihugu cyacu aho kigeze ubu ntiruzi uko giteye ayo masomo rose rero rurakeneye rukeneye no kugira ngo rufungurwe rumenye aho isi igeze ikindi kandi ruregeranye kugira ngo turugireho biroroshye naboneraho nyine rwose kubabwira yuko byanze bikunze tuzakenera inkunga ya buri muntu wese wumva neza uko tugomba kwita ku bana bacu ku rubyiruko rwacu kubera ko twebwe twenyine ntabwo twabishobora mu makamba ageze kuri 18 dushobora kuzagira mu icyo gikorwa 18 ari muri Afurika ntabwo twabishobora na gatoya tuzabiyambaza tukaba twizera neza yuko RBB izaba mu ba mbere bo kwitabira iki gikorwa nk'uko n'ubundi bitabiraga igikorwa bindi muri make ya rero ibyerekezo gahunda ubwo ngubwo tugiye kongera gufata abandi banyeshuri b'icyiciro cya gatatu kubiga bakoresheje ikoranabuhanga hanyuma tugiye no gukomeza nyine ayo masomo mu makambi ku nama rero nagira urubyiruko cyangwa se n'abandi bantu bandi kuri iki gikorwa twatangiye cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abahutu icya mbere ntabwo ushobora kubona aho uhungira uburiwe iba ndi matabaro uko byagenda kose ntaho nabihungira aho niyo nahindura amazina inshuro ijana bajya bongeraho ngo wa wundi wahoze ari matabaro cyangwa iki ntaho nawe mbihungiye rero niyo mpamvu yaba urubyiruko yaba umuntu mukuru ikimbayeho ndi umunyarwanda mwene wanyu jya umenye yuko nawe kiba kikubayeho niyo kitakwaho ngo ubibone ako kanya ariko kiba kikubayeho kuko iyo mba ndahari ni wowe cyari gufata cyangwa se utaha n'ikigaruka ni wowe gishobora kuzafata ntabwo agatsiko tuvuga ka FPR Inkotanyi kamaze abantu kabica ntabwo kaje gafite lisiti ngo ngiye kureba kwa kanaka oya iyo umunsi wo kwica wageraga aho kasangaga mu nzira hose karabahitanaga washoboraga rero kuba urimo hashobora kuba harimo umukuru wawe umubyeyi wawe cyangwa se nawe niyo mpamvu ibireba abagize ingorane muri Jenoside yakorewe Abahutu nawe birakureba wa umututsi wa umutwa nawe birakureba kubera ko byakozwe n'abicanyi bikorwa n'abanyabyaha abo banyabyaha rero uko dushobora kugenda tubakikira ikibaba niko bagenda bakaza umurego mu bugome bwabo niyo mpamvu niba urwanya ikibi kirwanya impande zose aho cyaturuka hose kandi
umenye yuko icyo kibi niba cyageze kuri kanaka nawe gishobora kukugeraho. Ubwo rero inama nagira urubyiruko ni ukutumva yuko ngo ntabwo bindeba, ngo ntabwo nari mpari, ntabwo mpegereye, ndaha naha. Oya, menya yuko aho uri hose ikibi utakirwanyije cyahagusanga. Ibyiza rero ni ukurwanya ikibi mbere yuko kikugeraho. Hanyuma kandi niba udashoboye no kubona ukuntu kirwanya, ufasha abakirwanya ukabatera inkunga ukabashyigikira, ukababwira uti nimukomere. Ubwo rero urubyiruko icyo twarusaba ni ukujya rwitabira izi gahunda. Niba tuvuze tuti dukeneye abatangabuhamya, ukaza ukavuga uti genda ni mu mugongo wa mama, ariko nabonye ibi n'ibi, icyo gihe nari mfite imyaka itatu narayebaga, cyangwa se itanu, cyangwa se irindwi, cyangwa icumi. Icyo gihe ukaba ufunguye amaso abantu bakeka yuko ikintu iki n'iki kitabaye. Niba se tugomba kugira aho tugutuma kugira ngo utujyanire yenda ubutumwa busobanura ibyabaye, ugomba kugenda bwangu. Niba tukubwira tuti ngwino hano tubigaragaze mu myigaragambyo, ugomba kuba uwa mbere. Ntabwo rero urubyiruko rugomba kumva yuko bitarureba. Gahunda zose turimo zituma igihugu cyacu kizagenda neza, kizaba igihugu kuko kigendwa igihugu cy'amahoro, igihugu cy'amata n'ubuki. Izo gahunda zose zirareba buri wese, cyane cyane mwebwe rubyiruko nyine muzasigara mubibungabunga abakuze tutagihari. Ibyo biranareba nyine n'abandi bantu bakuze batari bitabiraga cyane ibikorwa, bamenye yuko uko bagenda batinda kwitabira ibikorwa niko bagenda badindiza ibyo bikorwa. Ejo rero ntibazashake gusarura aho batabibye, batagerageje gufasha kubiba, batagerageje gufasha guhinga. Buri wese nahaguruke duhinge umurimo wacu neza, tuzasarurire rimwe. Ese kubera iki we wasigara abandi basaruye? Kuki wasigara inyuma? Ntabitinzeho rero, urakoze cyane kuri icyo kibazo warumbajije. Inama ya mbere ni uko twese twashyira hamwe duharanira icyiza, duharanira guteza imbere ibyiza, duharanira igihugu cyacu cy'u Rwanda cyiza cy'ejo, kandi tukamenya yuko nta wundi muntu uzabidukorera, kuko nta muntu ushobora kudufasha gutegura igihugu cyacu neza kurusha uko twebwe twagombye kubyikorera, kuko ni twebwe tuzasarura mbere ye. Ya murakoze. Urakoze cyane muvandimwe nshuti John Matabaro. Ndagira ngo rwose mu izina rya bagenzi banjye bo mu rwego rw'abubatsi ibitemere bihuza Abanyarwanda ariyo RBB, Rwanda Bridge Builders, ngushimire uruhare n'umusanzu utanze muri iki cyunamo cya kabiri. Ni ubwa kabiri twibuka inzirakarengane z'Abahutu zazize Jenoside yakozwe na FPR Inkotanyi kuva muri 1990 kugeza ubu, kandi ikaba iyo Jenoside yarayikoreze muri Congo kuva muri 1996. Ndagira ngo rwose ngusabe ko uzagaruka ugakomeza kudusangiza ubumenyi ufite kuri izo ngingo zose, tukajya n'ingamba, tukareba ukuntu izo gahunda zose twazikorana twazifatanya, cyane cyane ku bireba urubyiruko, ku bireba n'impunzi, kuko imwe mu nshingano zikomeye twihaye, yaba RBB yaba na Unity Council ariryo rwi ry'ubumwe, kugira ngo rwose tuzabifatanye ndetse turebe n'abandi Banyarwanda bo mu yindi miryango, baba mu mashyaka ya politiki, baba mu mashyirahamwe, kugira ngo izo gahunda zizaze gufasha impunzi zose ndetse zishobore no kugera ku Banyarwanda bari mu gihugu, ntabwo byaba ari bibi. Ariko cyane cyane tukiha nyine iyo gahunda yo gucyura impunzi, tugashakira hamwe uburyo bizakorwa, kandi bikaba mu cyubahiro, bikaba ku bushake bw'impunzi, atari ukuvuga ngo bazaza kubahungita no kubacyurisha imbunda. Ndagushimiye cyane rero, ahasigaye rwose
niba ufite ijambo rigufi wakongera kugeza ku Banyarwanda, kugeza ku banyamuryango b'imiryango yacu yombi n'abandi duhuriye ku yindi migambi warifata, ariko ubundi ikiganiro cyari kibaye nk'ikirangira. Murakoze cyane Bwana Ambasada Ndagije Imana. Mboneye gushimira abashobora kuba badukurikiranye kuri iki kiganiro cyangwa se abazakurikirana nyuma. Akantu gusa nakongeraho ni kamwe, nuko haba muri RDB cyangwa se muri Unity Council, ijwi ry'ubumwe, tugomba gukomeza uyu murego twiyemeje, tutagombye gutegereza ngo dutegereje kuba umubare uyu n'uyu. Ntabwo byanze bikunze ibintu byose bishobora kuba byakorwa neza cyangwa se byagira umusaruro ari uko bikuruye igitero cy'abantu abanaba. Ubwo rero bishaka kuvuga ko abahari, abiyemeje, abumva akamaro ko gufasha abandi, abumva akamaro ko gufasha impunzi zacu, abanyarwanda bacu muri rusange, abumva akamaro ko gufasha urubyiruko rwacu, abo ngabo bahaguruke bakomeze izo gahunda biyemeje, hanyuma nitugira Imana tuzajya tubona abandi baza kutwunganira, cyangwa se natwe nitubona akanya tunyaruke tugende tugire abo dushishikariza kuza kudufasha. Ariko buri munyarwanda wese cyane cyane uri mu buhungiro amenye yuko kugira ngo dushobore kubuvamo cyangwa se kububamo twemye, buri wese agomba kuzana uruhare rwe. Buri wese afite ikintu yakora, afite icyo yatanga, kandi abantu bakeka ko ari byinshi kandi ari na bike cyane, kandi buri wese arabifite. Ubwo rero nasozereza mu gukomeza gukangurira impunzi zose aho ziri ku isi guharanira ubumwe, kugira ngo dushobore kugera ku ntego tuba twariyemeje. Igihe cyose tudaharaniye ubwo bumwe, tudaharaniye gufatanya, tumenye yuko ari twebwe turi kwikerereza, tumenye ko ari twebwe turi kwisesera. Nidukomeza gukoma mu nkokora abagerageza ibikorwa ibyo ari byo byose nka RBB cyangwa se Unity Council n'abandi, tumenye yuko ari twebwe twiseseye, nta bandi tugomba kwitwaza. Igihe dukomye mu nkokora nyine abo bantu bacu, iyo miryango yacu igerageza uko ishoboye. Bavandimwe, rero twagiranye ikiganiro, nongeye kubashimira kandi ndabizeza yuko igihe cyose mwakumva mwonkeneye cyangwa se nanjye nzumva hari ikindi kinungutse, nzaza nzakomanga kandi nizeye ko muzankingurira. Namwe kandi ni munkenera ndahari, nta kibazo gihari. Murakoze, mugire ibihe byiza. Murakoze cyane. Ndagira gusa ngo nibutse ko iki kiganiro gica kuri radiyo ya televiziyo RBB, kigaca kuri radiyo Ubumwe, kigaca kuri radiyo Impinduka, kigaca no kuri radiyo televiziyo Bonheur. Aba bose iki kiganiro bashobora kugitangaza uyu munsi cyangwa guhera ejo, kuko n'abafatanyabikorwa mu itangazamakuru rya RBB n'abafatanyabikorwa mu gutangaza imishinga idufitiye akamaro twese n'abandi mbese tutabashije kuvuga, ariko duhuriye muri uyu muryango, duhuriye muri uru rwego. Urakoze cyane John Matabaro. Ubwo naho ubutaha rero uramuke kandi uramutse bene wacu bariyo muri Afurika y'Epfo n'abandi bose tutazi ariko duhuje imigambi, duhuje n'inyungu. Urakoze. Murakoze cyane rwose, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane.
wa munsi wageze tuje kwibuka abacubishwe rubi bazira karengane ntituzabibagirwa dushinge cyane rabibi niyo yazanye umucyo twibuka dushize amanga wa munsi wageze tuje kwibuka abacubishwe rubi bazira karengane ntituzabibagirwa dushimye cyane rabibi niyo yazanye umucyo twibuka dushize amanga kwibuka sinzika oya sininzigo bitureka kurira kuko bitahagaze Sangani wari kare tinji tinji na handi enchi ubwo nubutaka ubitse abacu dukeneye ubutabera ubuvumo bwa kanama inkambi ya kibeho sitade ya byumba kisangani wari kare tinji tinji na handi enchi ubwo nubutaka ubitse abacu dukeneye ubutabera kwibuka sinzika oya sininzigo bitureka kurira kuko bitahagaze Indushindetse nimfungwa kwibuka ntibiduhoze mumarira dashira bidutera imbaraga duharanire kubaho abanjye mukomere kandi mukomezanye impfubya abapfakazi indushindetse nimfungwa kwibuka ntibiduhoze mumarira dashira bidutera imbaraga duharanire kubaho kwibuka sinzika oya sininzigo ntitureka kurira kuko bitahagaze Kuko bitahagaze